Nongeye kubasuhuza rero bakunzi ba channel yacu. Nanone twaba tugiye kubana mu isomo rya gatatu rya C++ programming language. Noneho uyu munsi ikintu turi burebeho noneho turareba nanone ku isomo rishyashya nanone ry'ingenzi cyane muri C++, isomo rya data type, ariko nanone twongere turebe ku cyo bita variable declaration. Noneho kuri data type muri C++ ubundi ntago wakandika ikintu utabanje kukigaragaza ko gihari. Ukuvuga ngo nkangaha reka wenda nze muri dev mbibereke. Control N. Nkangaha reka wenda ntangire kuri syntax ya C++ include stream using namespace. Name na space birafatana, ubiramutse bitandukanyije cyaba ari ikibazo. std int main bracket limite mfungura. Nukuvuga ngo nkuko nguko ndamutse nje nkahita nandikamo a nkaraninga kamanze saving wenda kambyite variable variable 2. Noneho kamanze kandaninge noneho f10. Urabona ahangaha baranyereka yuko hari ikibazo. Noneho ahangaha ninza gusoma error iyo ariyo barambwira ngo a was not declared in this scope. Nukuvuga ngo iyi a ntago idekaraye. Noneho ikintu kidufasha kuyigaragaza kwihari na data type yacu ariyo yaya ngaya. Aya data type na aya data type amfasha kukigaragaza ko gihari. Nukuvuga ngo aya data type nayo nubwo muyareba akora bitandukanye, buri yose igira ikintu cyayikora. Noneho reka duhere kuri ya mbere int. Iyi int ihagarariye ubundi bihagarariye integer number. Nukuvuga ngo iyi int idekarara imibare itari ibice, imibare yose itari ibice, ibe ama negative ibe ama positive ariko itari ibice. Tukaza ahangaha kuri ya kabiri bita float. Iyi float ihagarariye ama decimal number cyangwa imibare y'ibice, imibare y'ibice yonyine itari imibare itari ama integer. Ndakeka ama integer number n'ama natural number ni ibintu mu mashuri bigisha. Noneho tuze kuri ikare cyangwa character, yoyo ihagarariye inyuguti, ama alphabet, inyuguti. Noneho tuze kuri iyi yindi, yoyo yikoresheje uburi kudekarara ikintu kiri buze kuza kuba ari true na false, true cyangwa false, true cyangwa false, nicyo cyangwa sicyo. Mu logique barabyigisha, true na false turabyiga. Rero true na false ni ibintu bikoreshwa cyane muri C++, ni ibintu bikunze gukoreshwa. Noneho ahangaha hakaba hari indi ya nyuma, yoyo ni n'umwihariko, mu data type yandi, kuko iyi data type bita double nayo ikoreshwa ku mibare gusa. Ikintu itandukaniyeho n'izi ebyiri zindi, float na integer.
nuko yoyo ishobora kwakira bino byose, ishobora kwakira ama integer n'ama decimal number. Ni ukuvuga ngo iyi float inako iyi double ishobora kwakira umubare, ishobora kwakira umubare utari ibice, ube ari positive cyangwa negative, kandi nanone ikakira imibare y'ibice. Ibice bya byose nabyo bibe positive cyangwa bibe negative, gusa byose cyumva ko ari ibice. Yo iyi double urumva nyine ni nziza cyane kuyikoresha, kuko n'undi mwihariko wayo yo yakira imibare myinshi, ni mu byo bita amabyte. Buri data type ahangaha igira amabiti yemerewe kwakira. Ni ukuvuga ngo iyi ngiyi yakira menshi cyane kurenza izi zindi. Noneho tukaza ahangaha ku cyo bita, wenda ndagira ngo tubitwarane kugira ngo bive mu nzira byose, kuko ni n'ibintu bijyanye, ntabwo ari ibintu biri bubavangire. Tujye ku cyo bita variables declaration. Ni ukuvuga ngo variables declaration ni ukuntu twe tudekarara noneho ama variable twerekana ko hari nyine. Urumva biri n'ubundi biri bujyane n'ama data type, uko ama data type n'ubundi ni yadufasha kwerekana ko ibintu bihari. Ni ukuvuga ngo variables declaration, kudekarara ama variable, dutangira syntax yabyo, dutangira data type, noneho hagakurikiraho variable name, n'ubundi murabona ni ibintu. Noneho muri C++ tugashyiraho semicolon, cyangwa tukabanza tugashyiraho value y'iyi variable, tugashyiraho semicolon. Nanone mbasubiriyemo, dushatse twashyiraho semicolon ahangaha, ibi bindi tukabyihorera, tukaza kwerekana agaciro kabyo nyuma. Nabwo dushatse twabyandika tuhita nyine turi kudekarara n'ubundi byose nta kibazo. Noneho reka tujye muri dev turebe uko noneho bikora. Ahangaha nari nanditse a, tubona yuko ifite ikosa ryuko itadekaraye. A ntabwo iri kugaragazwa nyine kuri no scope nyine. Ni ukuvuga ngo kugira ngo noneho tuyidekarare nyine igaragare, turashyiraho data type twifuza kwigira, data type twifuza nyine. Ubwo wenda reka duhere kuri integer. Wenda reka tuyigire int. Noneho nitwongera kuraninga noneho ndakeka nta error bari buze kuduha. Nabona nta error noneho baduhaye. Noneho uku ni nako badekarara. Urabona nyine turayidekaraye dukoresheje data type, turayidekarara. Noneho tugaragaza ko ihari. Ahangaha munsi nuza ahangaha uri buze kubona error 0 warning 0. Ni ukuvuga ngo programme yacu imeze neza, nta error, nta na warning bari kuduha. Noneho reka ndanakoresha n'andi ma data type yose mugende muyabona nayo ukuntu bayakoresha, n'ubundi byose biba ari kimwe. Float b, mpite njya kuri double c, byose n'ubundi biba ari kimwe. Mpite njya kuri character d, byose n'ubundi biba ari bimwe. Noneho ndamutse ndaninze n'ubundi banyereka ko nta error zirimo, kuko nabigaragaje ko bihari, turi bubikoreshe, turi bubikenere muri C++ program yacu. Noneho
muri kwa kubihereza agaciro navugaga. Wenda kankoresha iyo hejuru integer, nshobora kuza aha nkahita nshyiraho iko yuko ingana a ingana wenda ni 10. Nituzanga tuka displaying a cout a, ni ukuvuga ngo hari ubundi buryo tutarebye nabwo ba displaying. Ni ukuvuga ngo uburyo bwa mbere twarebye ba displaying, hari uburyo buriho double quote, ukandikamo ahangaha ijambo gusa, ukandikamo ahangaha ijambo. Ni ukuvuga ngo iyo wanditsemo ahangaha ijambo, nk'ubu ngubu turaninze uko tukaraninga, iri jambo niryo bari wite baduhereza, iri ngiri ririmo hagati muri double quote niryo bari wite baduhereza. Urabona dore ngiri. Ni ukuvuga ngo ijambo riri muri double quote udisplayinze riri muri double quote niryo risohoka uko muri C++. Ariko hari n'ubundi buryo nabwo ba displayingamo ikintu ukakidisplayinga gusa utagishyize muri double quote, ariko icyo kintu nyine udisplayinga ikintu gifite agaciro. Ni ukuvuga ngo nk'i a urabona a ingana ni 10. Ni ukuvuga ngo a ni 10, twagaragaje ko yo ubwayo ari 10, ingana ni 10, ifite agaciro k'10. Ni ukuvuga ngo ahangaha nshobora kuza nkandikamo a, noneho bakampereza iri 10. Ubu nabwo ni ubundi buryo bwo kudisplayinga. Kimwe nuko ngiye kudisplayinga imibare, nshobora nabwo kuza ahangaha nkahita niyandikiramo 10 na control S nkaraninga. Nubundi nabwo 10 urabona bararimpaye. Ni ukuvuga ngo imibare ntago tukenera kugira ngo igaragare kuri screen, ntago dukenera kuyandika muri double quote. Noneho ubu buryo bundi nshobora kwandika a kwa ko twayigaragaje hano, a ko ifite agaciro k'10, n'ubundi bakampereza nabwo 10. Kandaninge ndebe. N'ubundi nabwo urabona ko bamaye 10. Ni ukuvuga ngo ubu ni uburyo bundi bwo kudisplayinga udakoresheje double quote. Double quote nkubwiye yuko mvuze yuko ikintu ushyize muri double quote gisohoka uko nguko gishyizemo, ariko ikintu ushyize aha hanze bisaba yuko aha hanze hatari muri double quote, bisaba yuko wakidekaraye gifite agaciro kacyo ushaka gusohora. Ibyo nabyo reka mbiveho. Noneho ahangaha reka nze muri ibindi mbidisplayinge ku murongo. Turakoresha endline, nayo twarayibonye muri video zabanjije. Ni ukuvuga ngo ubaye utararebye iyo video wakihutira kuyireba, kandi ikindi kintu wakora subscribe, ugakora like, ugakora na share, ubundi ukazajya ubona buri video yose dushyizeho. Nshobora kuza ahangaha nanone nkadekarara nanone float. Float twavuze ko ikoreshwa ku mibare y'ibice, rimwe n'ibice 0,4. Semicolon. Noneho reka tudisplayinge, wenda reka nkopiye akangaka bariko nkoresha control copy cyangwa command C, control paste, ubwo ni control V cyangwa command V kwakoresha maka. Noneho ahangaha nari nibagiwe gushyiraho iki variable. Ubwo wenda ni a ni b nako, wenda reka dukoreshe b. Ahangaha tudisplayinge b. Ni ndaninga, nabona bamayemo error, nta iko irimo, ibintu birafatanye. Narababwiye ngo C++ agakosa kose iragasoma. By the way, nujya ujya gukora ibintu jya witonda ewana, kuko hari igihe ubona error nawe ubwayo kuyivaniramo bikanga pe. Urabona nindaninga haraza ya rimwe n'ibice 0,4 na rya 10. Kuvuga ngo iyi b nayo ifashe agaciro kayo
ni iyi 1.04 niko gaciro kayo. Ariko ndamutse njanga nkasiba nk'ibi bice kuri float nkashyiraho umubare gusa, nangaha nkaza wenda nkongeraho ibindi bice, nka savinga control S nkaraninga F11. Murabona ku mubare bya bice kuri integer bya bice ntago byaje, noneho no kuri float bamaye umubare rimwe bisanzwe. Ni ukuvuga ngo ahangaha kuri integer, iyo ushyizeho ibice yo yikorera uno mubare w'imbere gusa ni displaying ibi bice kabyihorera. Noneho ahangaha hoho ntacyo biba bitwaye imibare gusa, ama integer ishobora kuya displaying gusa, ibyiza byikoresha kunoza kugira ngo hatazajya hazamo ama warning. Noneho reka tujye no kuri character. Naho turadekarara kari wenda si ingane. Noneho iyo turi kudekarara ama character ntago waza ngo uhite uyishyira hanze gutya nk'umubare, reka character ukeneye kuyishyira muri double quote. Need to displayinga ino C. Wana statically to character. Hajemo error. Murabona tukuyeho zira double quote nta kintu cyaza. Kandi murabona kugira ngo iyi displaying ino A bisaba yuko dushyiraho single column. Bisaba yuko dushyiraho single quote. Ni ukuvuga ngo iyi single quote ni idufasha mu kugira ngo tudekarare ama character nyine. Ni ukuvuga ngo ndamutse nje nkashyiraho double quote banyereka ko ari error. Ndamutse nshyizeho itari muri double quote cyangwa itari muri double quote imeze nk'imibare bisanzwe, nta kintu cyasohoka nyine, ubwo nta gaciro nayihaye. Ariko iyo nyishyize muri single quote ubwo noneho mba nyigaragaje iyi C, ubwo mba nyihaye agaciro kayo A. Tuze noneho tujye kuri double. Ni ukuvuga ngo double yo twavuze ko double ishobora gukora ku ma integer cyangwa ama float, byose yakoraho. Wenda reka urugero tubanze dushyireho wenda integer number wenda 23. Dukore cout, noneho cout iyi D. Urabona ya 23 iraje. Ariko nabwo tuje ahangaha tukongeraho ibice tugashyiraho 23 n'ibice 32, n'ubundi nabwo ya displayingira ibi bice. N'ubundi nabwo urabona ira displayinga ibi bice. Ni ukuvuga ngo double yo ikoreshwa mu kudekarara ibintu
ibintu byose nyine ama integer cyangwa ama float. Gusa hari indi data type nayo twibagiwe bita string, gusa si uko twayibagiwe ahubwo nuko nshaka kuzayibereka byihariye. Murakoze, iri ryari ryo somo ryacu ry'uyu munsi. Twize variable declaration, twiga na data type. Variable declaration turangije twiga n'ama data type. Murakoze, turabakunda. Ciao ciao.